Mbega nyamuneza we, nyamune ntarababuze ibyawe. Kandi uhabaye iki? Yewe. Ufite umukenda w'icyo habaye iki? Tuzi ibyabaye. Habaye iki? Mvuye hariya hepfo kugira. Kuva mu gitondo sinari nasohoka mbere hariya mu Niyo mpamvu utamenya ibyabaye rero. Habaye iki se? Baza ngo habaye iki? Simba. Nzambe ngiye kugura biswi. Ni ikiguzi se byahora ugurisha? Zirashushe izo nkuru. Ntushaka ibyo kumirisha? Mbwira. Ndabiguha, hara rirahari. Murisa. Murisa wuhe? Uriya ukanuza k'akagofero. Yagiye kuvoma aragwana. Oya, ndimo nakoresha igwana. None byagenze bite? Yashingiye mu diaspora. Ego. Abadiaspora bagira bazi. Jya mbumva. Baba no muri Amerika. Ndi kubumva. Eh, none kutishimye? None se ubwo iryo nirega? Oya, ni mu cyambara. None se kadukubaze. Kunuje. Abadiyasipora bajya bahaha muri bishopu? Bagira amafaranga menshi. Nuko se bagahaha muri bishopu ko aricyo kibazo? Ko nawe uri tararigwegweje. Ute? Ni se ya bishopu ko usanga muri bishopu ntuguze? Oh, njye se usanga umuntu utaje wahaha muri bishopu. Yego, basa kugishatse. Guma none se Murisa yamenye utari n'abadiyasipora? Ngo umuhungu ngo yaje ngo yigeze kuza no kwa nyirakuru twabonye Murisa. Noneho agezeyo gushaka nimero ye. Baravuga none wenda kuzafata irembo ejo bundi. Kagira kandi inkuru rero. tutanajana. Tubwire ngo bajye kuja muri Amerika. Azita indege. Ariko njye sinoja. None se ikibazo mfite kandi ni kimwe. Uritara pe. Oya, ikibazo wimbwira ngo nditara. Ndibwira nyakadeni niyo nkunda uje tubwire. Bwira, muri bishopu baja baha muri Amerika? Bwira. Muri Amerika nabo bagira bishopu nyine y'aba diaspora bavuye mu Rwanda bari kuja muri Amerika. Kwa ngo bakagenda. Bakabana fagitire. Bakagenda ku mashini bakabahereza fagitire. Aho wenda ni umusanga ariko So uzabana utari kumbesha. Uzabana n'umusirikare wowe. Ego, sinongubura uwo muri bishopu hano namusengera n'icyumweru kadu kiriza ariko nkamubona. Nje mu ega mwiza mbwira muri nciyemo varisi. Akujyane. Muri Amerika. Ukora iki? Izo Amerika bakora iki? None ko yabonye umudiyasipora uzajya kandi. Oya, asohokera mu varisi yanjana. Ikibazo uzobwiye nagushira mu varisi. Njangiye muri Amerika ese muri sasi si mubyara wacu wo kwa data? Ntabyo wari uzi. Kandi ndakuzi burya niba ushaka aho bitari. Ababyihorere nzamutanga ubukwe bwe. Ewe, bajya bemera ko ntabwo utaha njye sindana nta bukwe bw'abadiyasipora. Ngo buzobera ku mazi. Ku mazi bagendere ku mazi arubera. Oya, ari ku mazi nyine nuko nyine byumvishije. Baje bakora ubukwe mu mazi? Ngo haje haba nyine ngo igisare. None baguyemo se badu? Oya, ntibagamo ngo ni ahantu hari uducaca twiza nk'utwo mu Gikuyu. Ku buryo amazi utobona wenda amazi aturutse munsi. Oya pe, nibyo kwemera. Mu mazi? Oya, ni impande nka turiya ducaca two mu nzu two mu Gikuyu two nyine tuba dukase neza. Wowe wenda ni kubyumva. Nyine tuba tumeze nkatwo ariko dukase neza bakubakaho bya bisharagati byo kwa ntuza bubatse. Baje bagenda bakubaka ibisharagati hamwe n'amazi. Njye sinohaja rero. Ngo bazifotoza no mu bwato. Hey, wari ugezweho wowe. Uzoja no mu bwato? Ariko urasaze, uretse niyo bwato ni ikibazo. Ubwa bwato se bw'inka nabwo bazabujana? Ubwo tuzajya dushoreramo bazabufata bujane. Mu bwato bwo mu mazi. Hari ubwato buje bugenda mu mazi? Ko rero yewe. Se kandi wombwira. Iyi hari ubwato noneho bakambara n'amajire kuko kubera ari abageni ntabwo bazoyambara. Aya majoro yandi y'abasore baba bambaye batambutse baba bambariye umuhungu. Munsi. Baba bambariye Oya, ni ubusa. amajire nyine. Meza ute? Iyo umuntu yohamye nyine aje areremba hejuru ntibamubure. Ku buryo umuntu yagwa mu mazi ntagende Kikamugarura cakenda. Kadu. Mbese ntibukubeshe uzabaze nyakaderi niwe twajanye Barayambaye. twaragusize. Aba ameze ute? Mwagiye muragenda muri cya kivu cy'igisenyi? Turanoga, nzakwereka n'amafoto. Kadu. Ndakwereka amafoto mu kanya, telefone yanjye niyuzura. Uragenda uja mu mazi n'ubwoba bwawe. Ego, nari nambere ifoto zigezemo nyakaderi yaramfashe akaja ngira gutya abigisha koga hamwe na Niwe sheri. wakujyanye? Hamwe na sheri. Ndi kubareba. Twaragusize kubera uri igiturage. Iyo biri gushora twaragukwebye. Narizo ngo bajya bafata wa muzinga w'inka akaba ariwo bajana mu maso. Hejuru. None se ni umuntu uje ugisunika yakijana? Ni umuntu nyine aba ari kugitwara nyine nk'imodoka. Umuntu akagenda mu mazi akakijyana, ayiga kadudu, kandi mama zigafite abana. None turi ibisimba. Kadu ubwo nkamwe hariho abana waguye mukiva akagaruka mukifata.